kibazo kuko abantu barabyibaza ariko nge ntabwo ari byo nihutiye cyane kubanza kumenyekanisha ibikorwa ariko ni byiza ko musanze nyine turi gukora umukino ubundi muri kino gihe kuva mu kwezi kwa mbere natekereje ikintu cyoko igihe cyose nazajya mbafite akazi ngomba kugira ikindi kintu kimpuza kandi kikagira icyo kimarira abasore abana b'igihugu kuko usanga muri iyo periode mba ntegereje kandi kazi kandi hari n'ibindi bintu nakora nkafasha urubyiruko kandi bikazagira akamaro abana igihugu nanjye ubwanjye bingira akamaro mu buryo buri indirect kuko ndakomeza ku updatinga ibitekerezo kugirangira kugira ijisho ryo kureba kugira izindi innovation ntekereza so nakoshyise nkora ikintu cyitwa centre centre nyita revelation cyangwa revelation ariyo abana macishamo tugakora n'abazi ko bakorera mu ikipe yitwa Revelation ya Centre bafasha kujya hamwe cyangwa handi cyangwa kuzamura urwego rwabo bitabuza ko n'umukinnyi wundi ushaka entrainement ushaka forme muri periode yavuye mu kuvunika araza ko tumenyeranye ukwanzi nanjye uko muzi tunkamufasha kongera kagaruka mu bihe bye byiza iyo abishaka iyo byibonamo nuko nicyo kintu natekereje rero hano usanze turi mu gikorwa cy'abana bashaka kujya mu ikipe ya Gasabo ariko ikipe twakenaga nayo ni ya sport nayo hari abakinnyi bayo na ya sport bari basabye ko twakina umukino nabo bagaselectiona abakinnyi bayo bazakina mu kiciro cya kabiri cya sport Gasabo twarumvikanye ubuyobozi bwabo bumvise igitekerezo mfite bansaba ko na bakinnyi nabagirabo mbaha ariko nkanabarebera nababo muri icyo gihe bari gukina mbarebere se twaribeshye se turabona uyu mukinnyi tumumaranye iki n'iki tukomezanye nawe tumureke agende afite imyaka ingahe uzajya udufasha iki uzajya uba hafi yabo ryari gutyo ni icyo ngicyo gusa ariko ntago ari akazi ni volontarian nzajya mbafasha ariko ntago ari gishinzwe rezilita zabo ntago ari gishinzwe management yabo ntago ari ibindi bibasaba kugira ngo mbafashe ngo bajye mu cyambere ngo mbafashe nuko bafasha ibintu biri technique gusa kubamenyera impano zabo no kuzimotiva kumbona kuba uri hariya ubwo Baptiste ari hariya hari ikintu bibafasha iyo bazi ko mu cyumweru umwe cyangwa kubera nzaba mpari bitabira imyitozo kurusha uko bayitabiraga so ibyo nkora hano rero nshobora no kubikora n'ahandi nta tegeko ribimpanira ariko gusa gihe cyanjye kindeba cya buri munsi nuwuje ansanga ambwira ko cabamfasha iki nabwo niba ushaka ko ngufasha hari programu y'imyitozo yo muri centre yitwa Revelation nubone ko uzajya uza programu imeze gutya dukora isaha y'i saa mbiri n'igice kuri Ferwafa nanashimira Ferwafa ko mu gihe cyose nabaye aha ngaha ntago nigeze ngira imbogamizi cyane z'ikibuga ariko nuko nabo bazi ntekereza ko bazi icyo turi gukora cyangwa icyo bifasha Ferwafa yizahoraho ntawe izajya ninapfa izaba iriho uzashobora gukomezanya nawe ni ikintu nashinze mu rwego rwo gufasha umupira cyanjye cyagumaho kigafasha cyazaba revelation yaguka ikajya mu kiciro cya kabiri ikajya mu cya mbere cyo ni ikintu nihaye ni ikintu cyaje gutya uko ari revelation nawe urabyumva nanjye ni ikintu cyanjemo gutyo niyerekwa nagize gutyo biza ndavuga kuki icyo kintu nagikora ndiko ndashima Imana kugeza kuri uyu munsi ko biri kugenda bigira icyo bifasha abakinnyi haba mu kiciro cya mbere hari abagiyeyo haba mu kiciro cya kabiri ni benshi si benshi cyane ariko bazajyamo batari munsi nka 15 cyangwa 20 ubwo rero ko ubirwo bigitangira mu bintu bikozwe mu mezi atatu ane yenda nibikomeza hari ikintu kiza bizatanga mu gihe kiri imbere